cyangwa kuri tere mwebwe muri kumara iki hano baje gushutinga tabitero umukobwa se murakunda nako ndabasa n'umutuku no bebe ni cyane sanzwe mukunda nase mujya mubikora neza se mubikora nabi ura se nawe sa kuri uzikuntu no mwana azi kumoninga nare muri JP uno mwana azi kumoninga ara moninga byanabyo uwo nguse uwo nguse uwo nguwo wese uyu ndi kubona iruhande rwawe se ndi no mukoza mwiza cyane aga moninga se ingoyo a moninga gake akonda afite inzobe ya dandera Asunanga sani nzobera. Eh? Ina nandi hose ni kwa kundi nyine urabona no baby aba ya. Kira simamase. Kaje te ko presenter da mama. Kira simama. Bravo mama. Eh. Inawe yitwa mama Miki. Mama Miki. Eh, mama Miki no mama mwiza cyane gukunda muri. Abikora neza se. Arabyumva neza. Abikora neza. Ni metera ko. Akunda sport ariko nyinshi cyane. Ariko aranarya. Akunda poza byatanze kuruta no kubitekereza. Eh. Sinamara. Mama wacu wamwita mama Miki. Mama Miki. Ajye urya bice mwana. Oya, kurya. Igaba hashize iminsi byawe munani. Ubundi kurya no muto ibana no kurenza aho kana sa nakawe aka kana ni kumiki kwande basari keza rakaneke aka ni kumiki ani kumiki kwande basa
Hey, Jata.